Umunsi mwiza abakunzi ba Leo Sport TV, twizere yuko mumeze neza cyane, twizere yuko muri amahoro, twizere yuko gahunda zanyu zikomeje kugenda neza cyane, kandi dukomeza kubashimira ko mudukurikirana, dukomeza kubashimira yuko mukurikirana ibiganiro byacu. Ni Leo Sport TV, ni amakuru y'imikino, namwe turizera yuko mumeze neza cyane hirya no hino. Ni amakuru y'imikino rero nakagaruka muti bimeze bite, muje kutubwira iki? Amakuru y'imikino ni menshi cyane, ni menshi cyane. Turaje tubabwire ku myiteguro y'imikino ya shampiyona, twongere tubabwire ku kintu kidasanzwe kitari gisanzwe kubaho mu buzima. APR na Rayon Sport aka kanya zunze ubumwe, APR na Rayon Sport mu bumwe bukomeye cyane. Ndaje mbabwire ngo bimeze bite. Turaje rero tubahe amakuru yose yimbitse ukuntu imikino iri kwitegurwa n'ubumwe bugiye kuba hagati ya APR na Rayon Sport. Wowe icyo usabwa ni ukuguma hano ukumva iki kiganiro cyose ukakirangiza, ubundi banza urebe ko wakanze subscribe kuri Leo Sport TV. Ubundi nusanga utarakanze subscribe ukandeho, ufungure nako kazogera, kugira ngo tugumye kubana, tugumye kuba turi kumwe mu biganiro byacu, amakuru y'imikino akugeraho ku gihe, uyabona mu ba mbere. Kandi wowe wakanzeho, reka dukomeze kugushimira. Hari ahantu henshi cyane wakabaye ariho urebera amakuru, ariko kuba warahisemo Leo Sport TV ni ukuri ni iby'agaciro. Uri umuntu w'umugabo cyane, reka ngushimire cyane, kandi ngushimire bimvuye ku mutima. Muti bimeze bite rero? Muri iyi weekend murabizi neza ko ni special Rubavu, ni special Rubavu. Ibintu birakomeye cyane. Mbere yuko mvuga ku bufatanye bwa APR na Rayon Sport byakoze, reka mbanze mvugeho gato cyane kuri special Rubavu. Special Rubavu, ibintu birakomeye cyane. Ku munsi wo kuwa gatandatu APR izamanuka igenda i Rubavu. Ndakubwiza ukuri ko APR ubu ngubu tayari yamaze koherezayo abantu. Ibintu birakomeye, yamaze koherezayo abantu ngo bajye kwiga ku buryo izarara muri kondisiyo nziza, kuko bakeka ko ngo hazazamo na dawa n'ibiki byose. Ibintu birakaze cyane. Ku munsi wo ku cyumweru Rayon Sport izamanuka. Rayon Sport Etincelle yamaze kuyiha ubutumwa ko Etincelle idashobora kuzamanuka, ntibishoboka. Kandi ngo kugira ngo itamanuka nuko igomba kwitsindira Rayon Sport. Igihe cyose izaba itsinzwe na Rayon Sport, Etincelle muri zone rouge tayari. Niyo mpamvu mbabwira ngo ibintu birakomeye. Muri Rayon Sport rero nabo, nyuma y'uko babonye ko Etincelle rwose iri gutegura cyane, babonye ko shampiyona igeze ahakomeye, mwabantu mwe umva, Rayon Sport nayo ubumwe bwayo nibwo bugomba gutuma itsinda uriya mukino. Niyo mpamvu bicaye bakavuga ati iyi kipe ntituyishakamo amacakubiri. Bahita bavuga ati umukinnyi Aimable n'umukinnyi Dafe batangiye ubu ngubu imyitozo, bavuga ati bagaruke muri ekipe, bongere babe umwe. Ekipe ntabwo barimo kwishakamo ko hari abantu biyumva yuko batayirimo, kuko ubu aho bigeze, ubumwe nibwo bugomba kugira gute, nibwo bugomba gutuma ekipe yigaragaza, ikagaragara, ikabasha no kuba yatsinda. Igihe cyose abakinnyi bazaba batari kumwe mwama ekipe izaba irimo uruntu, ntabwo ishobora kuzatsinda iyi mikino, ntibishoboka. Rayon Sport rero yongeye kugarura Dafe, yongeye kugarura Aimable mu myitozo, ngo nabo baze babe bari kumwe n'abandi. Reka rero twigendere kuri gahunda yacu itugenza uko bimeze. APR na Rayon Sport byunze ubumwe. Icyo ni ikintu n'ijambo abantu badashobora kumva. Murabizi abafana tuba turi hasi hejuru, murabizi abafana ukuntu twebwe biba bimeze ku ngumwe, ntago biba bishoboka. Abafana biba bimeze nabi cyane, ariko burya tujye turenga kuri ibi bintu by'imifanire. Tumenye yuko football ni fair play. Bo rero nk'abantu bakuru, Tade na chairman wa APR, perezida wa Rayon Sport, Tade na chairman wa APR bicaye baraganira. Muti baganiriye kuki? Aba bagabo ikintu cyabahuje ni igiki rwose, ko ari nko kubona inkoko n'agaca byicaye birimo biganira. Ariko ntabwo ariko bimeze, bo ni abantu.
bicaye baraganira, muti baganiriye kuki? Bicaye baravuga bati ese ko dufite imikino y'igikombe cy'amahoro tukaba dufite ku munsi umwe, bimeze bite? Ni gute iyi mikino twayungukamo twembi? Kandi bazana igitekerezo avuga ati nta kuntu twakodesha stade Amahoro tukayikodesha dufatanyije, buri kintu cyose depanse zose zibera muri ya stade tukazifatanya, noneho itike tukayigiza hejuru ho gato, abafana bakaza bakareba match zombi. Mw'abantu mwiyumvira icyo kintu, ndababwiza ukuri ko kuriya munsi w'igikombe cy'amahoro hazaba hashya. Nukwicara bakareba match ya APR, urumva Umure yari bavugiriza induru APR, umva umukino, maze match yarangira umwapera akishyura Umure akayihindura imbere ya Mukura. Umva ikintu, umva match ukuntu zizaba zimeze. Baravuga yuko bagomba gukodesha iriya stade buri kimwe cyose, utitaye ngo Rayon Sport igira abafana benshi cyangwa APR igira abafana benshi, ko ibyo zijya zibipfa. Ukaba wasanga ubu ngubu hari umuntu wese utekereza ngo ese Rayon Sport ko ari igira benshi ngo nizabihombye. Abafana bose Rayon Sport yagira ntabwo yabajyana mwapere ngo ibone inyungu nk'izo yabona kuri stade Amahoro, ntibishoboka. Byonyine ukivuga ngo match iri stade Amahoro, ni abantu benshi bahita bifuza kuza kureba iyo match, ni ihame, ni benshi cyane. Bakaba babaze rero, baravuga bati nta kuzana ngo ninjye ugira abafana benshi, nta kuzana ngo ninjye ugira gutya, oya, ibintu byose tuzabatunganya, tuzashoramwe tugabana amafaranga. Ukuntu rero ibintu bimeze mw'abantu, ni hatari. Ibaza uwo mukino ukuntu uzaba umeze. Abafana binjiye bakareba match ya APR, Umure yari muri kiriya gice ahereza undi APR avuga ati vamo sezererwa, maze bikabaho ntasezererwe, igakomeza akaza kwishyura Umure ati vamo. Ndababwiza ukuri, hariya tuzabona umukino mwiza, tuzabona umupira mwiza, kandi tuzabona ishyaka ry'umupira, ibintu bizaba ari byiza cyane. Ubu bufatanye n'ubufatanye ngewe nakunze, ni ubufatanye nakunze cyane. Muti rero bizaba bimeze bite? Itike izaba ihagaze gute? Ubwo tuyigendere ku cy'amatike. Itike baraporopoza ko igomba kuzaba ibihumbi 5. Itike ikaba ibihumbi 5, ukaza ukareba match ebyiri. Saa 9 ukabageze muri stade, ukava muri stade saa 2. Urimo wirebera ekipe ebyiri z'ibihangange muri kimwe cya kabiri zishobora guhurira finali. Icyo nacyo cyongereho, kwize ekipe zishobora kugenda zigahurira finali. N'abantu mwe, agateguro kazaba ari agategura, ibintu bizaba biri ku rundi rwego. Iki kintu bakoze rwose nge nakishimiye cyane. Hari abantu bahise bibaza ngo ese ngo ntabwo najya kureba ngo match y'Igikona, ngo sinareba ngo match ya Rayon, ngo Mukema ngo turi imbere, ugahita wibaza ngo ese sinakwishyura 3 nkareba imwe. Oya, igisubizo ni hoya, ntibishoboka. Nukwishyura ibihumbi 5 ukareba match ebyiri. Niba utabashaka kureba match ebyiri, uzishyura 5 ureba imwe, n'uburenganzira bwawe, ariko ugomba kwishyura inote ya 5. Ibintu neza cyane. Mwibuke neza yuko ubundi ni special day ebyiri, izi kipe zombi zigiye kumanuka i Rubavu. Izaba ari special day. Bashatse abafana ba Rayon Sport bagenda bakareba match ya APR ku wa Sabato, bakarara ku cyumweru bakareba n'iya Rayon Sport. N'aba APR niko bigomba kugenda. Abafana bagiye gukubitanira ku mpande zombi, bagiye gukubitanira mu buryo bubiri kandi bwikurikiranya. Mw'abantu mwe, ibintu bizaba ari neza cyane. Tugiye kureba match nyazo. Ama ekipe bari kwingwa muri APR rwa runtu ebana. Abakinnyi bafashe imyanzuro,
bafashe imyanzuro ndaza kubibabwira mu kiganiro kiri bukurikire. Abakinnyi batari kwita ku umutoza nawe yapfukamye, noneho yabaho Darikonovic yapfukamye, apfukama imbere y'ubuyobozi bwa APR busaba imbabazi, abusezeranya ko azabuha ibikombe byombi. Murumva icyo kintu? Icyo nicyo Rwaka yasezeranye. Mwabantu mwe, ni ukuvuga ngo ahantu intare inzovu zigiye kuzarwanira, ibyatsi nibyo bizahurira n'ibibazo. Ibintu birakomeye. Darikonovic asezeranyije APR ibikombe 2, Rwaka yasezeranyije Rayon Sport ibikombe 2. Zigiye kumanuka, zigira Rubavu zose, zigaruke zihuriye muri stade zose. Ni gute mutumva uburemere bw'ibyo bintu? Bakunzi ba Rayon Sport TV, ndaje nkomeze mbakurikirana amakuru, mbafitiye amakuru menshi ndi gutohoza, ndi kunononsora. Mubanze mukande kuri subscribe, ubundi mufungura ako kazogera. Uyu munsi ndabaha amakuru, ndayafite rwose, ndabaha amakuru menshi kandi ari bugire gute, ari bugire icyo abamarira, muri bumenye zandana uko bimeze. Bareyo ndaje mbabwire ukuntu nyuma y'icyo kintu Rayon Sport ihise ikora. Ndaje mbabwire, ni Rayon Sport TV, channel yanyu, channel y'abanyarwanda. Mukomeze mukurikirane ibiganiro byacu, turabakunda cyane kubw'inkunga yanyu no kudukurikirana. Bye bye.